ngwino hano umva nkubwire umwana wa ese ko kwishuri bambiye ngo wabikoze neza banga rya baririhe nabyigiye mu ngando yego rata mu ngando kwiga iby'ubwenge aha iby'umubiri yego iby'umwuka voila yampaye nka Yesu mu ngando twatarana n'abandi bose ndaje mboherezeyo bajye mu ngando ye kora hasha urumuntu w'umugabo nibipa kubaho mwabyumviye rero bigiraho biva aho ingando zigiye gutangira muracyagira amahirwe ariko abo zatangiye ntimurakererwa dore nkumenera ibanga rero kandi wa mugani ntirice mu gutwi ngo rihinguke mukundi waza umbwira iki mvuye mu ngando ko buri ngando yose isozwa no gucagura ese ubundi wacagurwa ututitabiriye ubutumire aha n'ikibazo wibaza nacyumvise ntabwo ingando ireba bari mu rugaga rwa jia gusa ahubwo n'ibindi byiciro byose bibarizwa mu itorero nka mifemo dorukasi umuryango icyiciro cy'ubutabazi n'ibindi mwemerewe kuza mu ngando ntabwo muhejwe kuko data wo mu ijuru dukorera ntiyabikunda inshuti zanjye bene dada namwe bashiki banjye namwe mwese mushaka kwinjira mu rugaga amarembo aruguruye irembo ryiza nta handi ni ukwinjirira mu ngando twese amaso tuyahanga hazabera ingando niho ubuhanga buri by'umwihariko abagize intara yakoreye ingandiro imirabera mu kijote aho neza neza dushyira mu bikorwa ibyo twarahiriye nimuze dusome ku musaho ubwiza w'ingando dushyira inyota ejo tudasanzwe dusiganuza iby'iwacu Gwinu kore, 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 gwinu kore